akubwira ngo Imana irakugaburiye ko tumaze iminsi tugenda tukabura n'amafaranga kandi yaratwemereye. Haleluya. Ukagenda imisozi ukagaruka ubusa cyo zikaguha kubaho birahagije. Haleluya haleluya. Rero kugira ngo nza nkubwire none ngangwira kugaburiye umara icyumweru yituka. Naza nkakubwira ngo mu minsi iraza tugiye gushaka iz'ubugingo ibindi izajya ibona ko ari ngombwa ibiguhe. Aho kugira ngo nze nzine haleluya. Ariko hari akantu nakunze harimo n'akantu ntishimira. Haleluya. Hari ukuntu abantu usanga baririmba indirimbo ukabona buri muntu arafashijwe ariko umubaje ngo buriya ufashijwe n'iki ufashijwe n'iki. Haleluya. Uko buryo utasanga hari ikintu cyamufashije. Haleluya haleluya. Hari umuririmbyi ntabwo turi bumuririmbe kwa 10 minota ari mike ntabwo ndi busome ijambo rigize gute rirerire ndagabanya. Haleluya. Muririmbyi 207 utubwira ngo aryo vuga ngo iki mumfashe ntabwo nibuka. Haleluya haleluya. Ubwo nari mwibagiye kandi naje muzi. Haleluya haleluya. Bishatse kuvuga ngo waba atinyutse ibyago byose naza kurikire umwami Yesu. Haleluya. Arakomeza avuga ngo nta cyamurekesha ngo iyo migambi yo guca mu nzira ijya mu ijuru. Bishatse kuvuga ngo uyu muririmbyi ajya mu mwuka yarerebye aravuga ngo muri uru rugendo tugiye gutangira rw'ivuga butumwa cyangwa se urugendo rwo kwizera Yesu Kristo harimo intambara cyangwa se hari imibirushya n'ibinaniza ariko aravuga ngo umuntu wese utinyutse ntabwo uru rugendo rujyamo abantu bataratinyuka. Nasabye Imana ngo ninza kubabwirira ijambo ninza kubabwiriza. Haleluya. Mu byumve nk'iby'ubugingo ahubwo mutabyumva nk'iby'umubiri. Ndagira ngo muri aya masaha tubibire mu mwuka aho kubibira mu mubiri. Haleluya haleluya. Igeze mwumva ari umuntu usuzuranye etaje muri minsi ndabibwira ngo ama etaje buyihore ndashaka kuvugira. Haleluya. Kubera ko ndabizi neza ko nzabibona ariko nzabisiga. Ese nimara kubisigaho nzagenda bizi neza ko nzasanga iki nzaba nariteganyirije ko nzagera bigakunda. Cyangwa kubwira abantu ngo urabizi neza ko hano uri muri rimbo uzajyayo utazasanga uririmba umuntu uzati tuzajya mu ijuru kureba bariyo ukazisanga ujya mu ijuru gusa ukareba bari ariko utazakandagirayo. Rero muri iyi minsi hari ikibazo mfitanye n'abantu abarokore mfite nabi ikibazo. Haleluya. Uretse n'abarokore n'abatizera nabo mfite nabi ikibazo. Ndajya mbibabwira nimagirane ubutambutazama ijambo muri iyi minsi turi muri gahunda ivuga ngo turashaka ko abantu bamenya Imana bakayisobanukirwa. Ukajya uza gusenga uvuga ngo Mana nubwo ntarya nubwo mu rugo nta kintu nasize ariko ikintu cya mbere kinzanye ndashaka iby'ubugingo. Ntabwo nje gushaka iby'iyi si imbere yego ubimaye nabyo zamfa ariko icya mbere cy'ingenzi ndashaka kuzagira mu bwami bwawe. Umurire byuzura umukarwa ngo kubana neza iteka mu ijuru ngo bidutera umunezero ngo bikadushimisha. Ntabwo yavuze ngo kubiza mwisa. Icy'ingenzi yaravuze ngo kubana na Yesu iteka mu ijuru. Ndabizi benshi ntabwo muri bubyu ndabizi. Haleluya. Nababwiye ngo munyihanganire ntimunyange. Haleluya. Akenshi umuti ntabwo uryoha abantu bawumva basharire kubera ko nyine babizi ko iyi si barashaka kurya. Urabona mu nda hari ikintu kirimo ntabwo nabyaye ni muhumure. Haleluya. Ntabwo nabyaye ahubwo nyine hari igihe y'isi abantu hari n'abantu basigaye basenga ibiryo ati nariye napfa upfata iki sikabakera bamaraga iminsi igera muri 40 atararya kandi akabaho. Twe dusigaye dusenga ibiryo. Haleluya. Kurya umuntu era kumwa hari umuntu anyoresha amasaha nuko nayibagiwe iminsi igize umwaka anyoreza n'amasaha n'amasegonda mbibaza nsanga ni ibintu byinshi. Ntabwo nabyibuka koko ni byinshi cyane. Yahereye mu mezi 12 ibyumweru 50 na bingahe amasaha ibihumbi n'ibiki byose. Bishatse kuvuga ngo iki umuntu agahera ku itariki ya mbere azobwira Imana ngo ndashaka kwambara ariko nta musore bwa ngo Imana ndashaka kuzakandagira mu bwami bwawe. Imana ndashaka kurya ariko uzarya ugeze ryari n'ubundi uzapfa. Nababwiye ngo birashariye umunsi ntabwo umunsi nabazana ibiryoshye n'ejo mfite ivugabutumwa hari umushumba turi bujyane ahantu bita hari ahantu ejo mfite ivugabutumwa nuko mibagiwe ariko bishatse kuvuga ngo muri iyi minsi wabikunda utabikunda ibi ngibi nibyo bizagufasha. Benshi bazaza bagusezeranya iby'iyi si ese numara kubisiga iby'iyi si ahantu uzi neza ko uzagira bizi neza ko wahakoreye. Ntabwo iri juru turiganira mu magambo gusa utazisanga wumva bari kubwira ariko ntuzabigeremo. Utazisanga uryumva kuri telefone nawe uzanumva indirimbo barivuga neza bakarihamya. Hari abaririmbyi baririmba ugafashwa. Haleluya. Bakabiririmba neza ugahita unabyina nawe
muri iyi minsi ndimo nirinda gukora ibintu byinshi cyane ndashaka kumanza kumenya haleluya nta kintu na kimwe ndamenya mwuka byarama ibi mbabwira ni biki haleluya ndabizi abantu ntabwo muryoherwa baranshaka kuvuga Imana iraguye taje haleluya haleluya 20 kandi zindi ziteye ubwoba ese iyo taje uzaribona maze iminsi ngenda muri Kigali cyangwa se ubundi akazi gasanzwe n'izi bintu bijyanye no guteka haleluya ahubwo abantu mufite ubukwe muzajya muzakaza tuza twishakira amafaranga yo kurya muri iyi minsi tubatekera ibiryo biri special haleluya hari urugo nigeze kugeramo n'ubuhamya butoya amaye iminota mike nagira ngo ndabona nkoresha 5 sibyo bata ndimo ndayibara haleluya hari urugo mperutse kujyamo nsanga harimo umugabo n'umugore ariko nsanga umugore ni umucamanza haleluya kugira ngo mwumve ko bigishobora gutunga iby'isi nabyo bikakubuza amahoro ikintu cyanunguye nasanze umugabo atetse umugore yicaye ku meza afite smartphone haleluya icyo ni icya mbere simubeshye niyo mubeshye Imana impane ndi hano icya kabiri arangiza gutega ategurira umugore ku meza umugore yicaye ku meza hari umwana w'umukobwa usoje segonderi icyo ni ibi mbabwira ndiseriye kandi maze igihe muri